ndareba gurya ati mware ariko ashobora guhagarara Imana igahita bati Claude Reshya na mwarimu Shema n'ingano igahita yima Imana ikagikemura burundu. Uwiteka gukemurira ikibazo gihereye mu mizi mu izina rya Yesu. Hashize ukwezi kubura iminsi mike twinjiye, ntago naciye mu gikari, naciye ku muryango munini, mita nicara mu ntebe ngira madamu nabo twe turi kumwe nawe ati mureke dushimira Imana ko ngarutse ntari mu isanduku, ngarutse nigenza. Nicaye aho ijwi ry'Imana rirambwira ngo ndirahiye nkomeje isezerano kuri wowe, nicyo nagambiriye nzagisohoza. Hari igihe Imana ikubwira ibintu, hari igihe iryo riroroshye kurifata. Ndi umukristo hano, ndi mwarimu kuri iri torero. Shimiye Imana kubw'uyu mugoroba Imana iduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Ni iby'igiciro gikomeye. Dushimiye Imana ko ikomeje kubana natwe kandi namwe ikaba ikomeje kubarinda. Hari igihe umuntu abona nyine umunsi ushira cyabigacamo bigakomeza bigacamo akabifata nk'ibisanzwe, ariko ntago ari ibisanzwe kuko hari n'ababa babyifuje ariko ntibikunde. Rero ku Imana yaturinze uyu munsi wose, icyumweru tukaba turimo turagisoza amahoro, tukaba tugiye no kuganira ijambo ry'Imana muri iri teraniro. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Munyemere rero nta bindi njyamo, tuganire ijambo ry'Imana. Mufate Bibiliya bazizanye dusome igitabo cy'Itangiriro ibice 21. Ndasoma ahantu habiri ubundi tuganire. Ni iminota mikeya nkuko mushumba yarabivuze. Nyuma y'ijambo ry'Imana turafata umwanya dusenge. Iri si iteraniro risanzwe, ahubwo ni umwanya w'amasengesho, by'umwihariko babandi baba batagize amahirwe yo kuboneka ku manywa nabo bakaprofitira. Ibice 21 twihute. Itangiriro ibice 21 ni igitabo cyoroshye kukibona. Ndahera ku murongo wa 8. Munyemere tujyane, ndasoma amagambo atari menshi cyane ariko ino nkuru yose ndayisoma kugeza ku murongo wa 21. Haravuga titre ngo Sara asendesha Hagari na Ishimayeli. Umwana arakura aracuka. Ku munsi Isaka yacukiyeho Aburahamu ararika abantu benshi arabagaburira. Sara abona umuhungu wa Hagari umunyegiputakazi, uwo yabyaranye na Aburahamu abaseka. Nicyo cyatumye abwira Aburahamu ati senda uyu muja n'umuhungu we, kuko umuhungu w'uyu muja atazaraganwa n'umuhungu wanjye Isaka. Ibyo by'uwo muhungu we Isaka, ibyo by'uwo muhungu we bitera Aburahamu agahinda kenshi. Imana ibwira Aburahamu ati we kugirira uwo muhungu agahinda n'umuja wawe, ibyo Sara akubwira byose umwumvire, kuko kuri Isaka ariho urubyaro ruzakwitirirwa, kandi umuhungu w'uwo muja nawe nzamuhindura ubwoko kuko ari urubyaro rwawe. Aburahamu azinduka kare kare, yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi, abiha Hagari, abishyira ku rutugu rwe, amuha n'uwo mwana aramusenda. Avayo azerera mu butayu bw'i Berisheba. Ya mvumba ishiramo amazi, arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nkaho umuntu yarasa umwambi, kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye, atera hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubaza ati ubaye ute Hagari? Witinya, kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu ahari. Munyikirize ngo amen. Haguruka, byutsa umuhungu umufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso, abona iriba. Aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu, arakura, atura mu butayu, aba umurashi, aba mu butayu bw'Iparani. Nyina amusabira umunyegiputakazi. Munyikirize ngo amen. Ngerageje gusoma texte itari ntoya, ahandi ndi busome ni mu byahishuriye Yohana igice cya mbere. Reka naho masome ubundi tuganire, ntari bwongere gusoma yandi ndagenda nyavuga uko umwuka w'Imana yampa, ariko tudasomye. Ibyahishuriye Yohana igice cya mbere ni umurongo
wa 8 gusa haravuga ngo ndi alfa na omega, itangiriro n'iherezo. Niko umwami Imana ivuga, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, ariyo ishobora byose. Amen. Tugiye kuganira amagambo numva ari mu mutima wanjye. Shima Imana ko yampaye iyo occasion kugira tuganire ijambo ry'Imana. Ni ikintu gikomeye Imana yari yashimye kandi ngiye turi buganire n'umushumba Imana imuha umugisha. Aya magambo mbaganirijeho cyangwa se somye inkuru zo mu itangiriro, nabibutsaho gatoya nubwo ntabitindamo. Imana ihamagara Aburahamu mu bice 12 by'itangiriro, uhereye ku murongo wa mbere, ava muri Uri y'Abakarudayi, iramubwira ngo ngwino, yitaba ijwi ry'umuntu atareba, ariko Imana iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzakugira ishyanga rikomeye, nzaguha umugisha. Ndetse mu rugendo bagendanye, ubwo nihuse agera naho amubwira ati nuzakwifuriza umugisha nawe azagira iki? Azawuhabwa. Aburahamu agendana na Sara icyo gihe cyose nta mwana bafite, ariko bafite isezerano Imana yabasezeranije. Bafite isezerano ry'uko kuri Aburahamu hazavaho sekuruza z'amahanga, kandi iby'Imana yavuze yarabikoze iranabisohoza. Yabonaga yuko muri Isaka ariho amahanga yose yo mu isi azahererwa umugisha, ariko isezerano rirarambirana kugeza aho ibyiringiro no gucogora byasatiriye Sara. Agera haramubwira ati ko mbona ngewe nshaje nawe ukaba ushaje, kandi iby'Imana yavuze mu by'ukuri bikaba bigaragara yuko bitarimo biraza, bitarimo biratugeraho. Warebye ukuntu uca mu nzira ya hafi ukareba umuja wanjye witwa Hagari, mukaryamana, ni nko kuvuga ati ndamugushingiye, noneho ryamana nawe abyara umuhungu, niko Bibiliya ivuga ngo azabyarire ku bibero byanjye, azaba umwana wacu. Aburahamu nawe kuko urugendo rwe rubaye rurerure arabyemera. Ubwo mpereye hirya kugira ngo nze kugera ahangaha, baryamana na Hagari, amutwika inda, arangije arabyara. Ubwo ndasimbutse mu bice ku bice bya 20, Hagari arabyara, babyara umuhungu bamwita Ishimayeli. Ishimayeli arakura, ariko igihe cyo gucuka Ishimayeli atangiye gukura, Imana yibuka ibyo yavuganye na Sara. Ntabwo nshaka ko kuhagera. Imana kuko itajya ivuga ibyo itazasohoza, ahubwo ibyo yavuze byose ibasha kubisohoza, kandi itabashije kubaza ngo bizanyura hehe. Muri yo nibuka ko ubwo mperuka kwigisha hano ijoro ry'impinduka, hashiye iminsi, nabigishije amagambo Imana yabwiriye Mose mu butayu bw'Imidiyani. Iramubwira ngo genda ubwire Farawo yuko ndi uwo ndiwe, uzamubwire ngo ndi uwo ndiwe yavuze ngo rekura ubwoko bwanjye. Nabasobanurira iryo jambo rivuga ngo ndi uwo ndiwe bingana n'icyo umuntu yafasheho Imana. Uko Imana wayifashe ikubera uko wayifashe. Ntabwo nshaka kubitindaho, ariko nari nifashisha amagambo y'Igiheburayo yari yamubwiye ngo genda umubwire ngo ndi Yahwe, ndi Imana ishobora byose. Numfata nk'Imana ikiza ku murwayi ndabasha gukiza, nimbura igitambo ku musozi njyewe Uwiteka mbasha kugitanga. Uzabwire Farawo ngo njyewe ndi uwo ndiwe, mu bibazo mbi igisubizo, mu ntambara nkaba umurwanyi, mu nzira ahantu itagaragara nkaca inzira, ku manywa nkaba igicu, nijoro nkaba inkingi y'umuriro. Munyikirize ngo amen. Niyo magambo mperuka kubaganiriza. Imana yabwiye Mose ngo genda umubwire ngo njyewe ndi uwo ndiwe. Mu yandi magambo ni nko kumubwira ngo uzabwire n'Abisiraheli ngo mu gihe cy'inzara nzababera amana, nimukenera n'amazi, inyota yabishe, urutare ruzaba ruri hafi, nzababera amazi. Uwiteka mwanyemere tukamukomera amashyi tumushimira yuko byose biramwumvira kandi byose biramushobokera. Imana yibuka icyo yavuganye na Sara na Aburahamu, igenderera Sara. Murabyibuka yakiriye abagabo babiri ari abamarayika, baramubwira ngo umwaka utaha igihe nk'iki ngiki Sara azaba atwite kandi azabyara umuhungu. Ibyo byarihuse, Sara aratwita abyara umwana w'umuhungu.
Kuri aya magambo nagezeho rero ku gice cya 21 iminsi 8 ishize Sara sohora Isaka baramukeba circoncision arangije ngo kugira ngo acuke bamumurikira abantu arangije mu gihe bari muri ibyo birori ngo ariko akabona Ishimayeli na Hagari byumvikana ko Ishimayeli yari amaje kwegera hejuru umuntu ufatanya na nyina guseka Sara ni nko kuvuga ati mwebwe ibyanyu bibaye bitinze twebwe ibyacu byarakemutse. Sara ngabibonye abwira Aburahamu ngo nonaha nkibivuga senda umwana na nyina. Beneda usibye ko nyine Sara ari nyirakuruza w'amahanga ariko icyemezo yari afashe nta nubwo Imana inyumva nabi ntabwo cyari cyiza mu by'ukuri. Ntabwo cyari cyiza ariko Imana itibwira Aburahamu atangiye kujijinganyira mubwira ngo icyo Sara kubwiye ugikore ntujijinganye kuko kuri Ishimayeli ntabwo ariho izina ryawe rizakurizwa ahubwo ku muhungu Sara yabyaye niho nzasohoreza isezerano ryanjye mu isi. Aburahamu bukeye bwaho mu gitondo mwabyumvishe ngo kare afata imvumba y'amazi afata n'umutsima arababwira ati nimugende nanjye sinzi aho mbohereje ariko nimugende. Cyakora Ishimayeli atwara ikintu gikomeye cyo kubavuka kuri Aburahamu. Ni nayo magambo ngendereye ngiye kubaganiriza nubwo nahereye aho ngaho intego ndaza kwivuga ngezemo hagati. Ishimayeli aragenda ajyana na nyina ngo bajya mu buteo bwa Berisheba. Mu by'ukuri nta hantu Aburahamu yari amwohereje, ntago yabwiye Hagari ngo subira iwanyu muri Egiputa, ahubwo ngo yari amusendanye n'umwana we arababwira ngo mugende wenda nubwo ibiri datanga detaye ariko wabona yaravuze ati Mana yanjye nakurikiye ubagenda imbere ubane nabo uzamenye ubuzima bwabo. Bagiye mu butayu amazi arashira ahantu hari izuba inyota iraza irenga kuba inyota ahubwo ngo bagwa umwuma. Hagari kuko umwana wari yabanje kugwa umwuma mbere ngo abona umwana agiye kumupfira mu biganza aramuterura amushyira ahantu amutera umugongo aravuga ngo adashira mu mwuka ndimo ndamureba. Imana ireba ikareba Ishimayeli mu butayu, Imana ireba ikabona muri Ishimayeli DNA ya Aburahamu kandi kuri Aburahamu Imana ikabifitanye isezerano nawe yuko izamuha umugisha. Byanga bikunze ndimo ndasoma aya magambo nabonyemo ikintu ari nacyo ngendere kubaganiriza kuko sinavuga ngo niyigisha ikomeye nateguye ahubwo ndimo ndabaha bingana n'ibyo umwuka wera yanganirije muri aya magambo. Kureba Ishimayeli bingana no kubona Aburahamu ikavuga ati nubwo atari we isezerano rizasohoreraho ariko hari amaraso ya Aburahamu afite, hari ahantu duhurira niyo mpamvu ntashobora gutuma apfa. Kandi Imana yari yabwiye Aburahamu ngo mwohere mureka agende uwo muhungu nawe nzamugira ubwoko bukomeye. Sara Hagari ngamutereka aho ngaho amutera umugongo nawe agende hirya ngo ararira arimo arataka akavuga ati umwana wanjye arapfuye umwana wanjye arapfuye. Nibyo nibaza Bibiliya ntabwo bivuga ngo ijwi rya marayika munyikirize haleluya ari mu ijuru amubaza ngo Hagari ubaye iki. Mu by'ukuri icyo yarabaye yarakirebaga ubaye iki. Reka duhite dusubiriza Hagari aravuga ati reba umwana wanjye arapfuye amazi yadushiranye. Byumvikana ko nubwo batatubwiye iminsi yari amaze mu butayu byumvikana ko amazi atahise ashira wenda uwo munsi n'umutsima washize none tuguye mu butayu sinsubira kwa databuja ntago ngi iwacu muri Egiputa rwari urugendo rutoroshye. Mu by'ukuri turapfuye turashize. Imana iramubwira ngo genda wegere umuhungu wawe, genda wegere umuhungu wawe umuterure umukikire kuko kuri we nzasohoza isezerano nagiranye na Aburahamu nubwo ritangana n'irya Isaka ariko kuri Ishimayeli nawe nzamugira ubwoko bukomeye kuko muri we mboneramo Aburahamu. Hagari aragiye aramuteruye ngaho ngaho namwe murebe niba yari yarize umwuma wenda kubica amarira ari yose umwana ari marataka byumvikanye ko bari babuze amazi. Imana ntago yamubwiye ngo fata iyo mvumba ugende uvome cyangwa se imubwira ati hari ukuntu ndabiremye mu mvumba ashyizemo amazi ngahubwa ahantu yari yicaye ngarebye iruhande abona iriba munyikirize ngo amen. Abona iriba arangije ngo afata imvumba aravoma. Ubwo iryo riba ryarakamye da? Ntago ryakamye. Byumvikana ko ari iriba Imana yaremye ku bwa Ishimayeli ukomoka kwande kwa Aburahamu.
abona iriba. Noneho ikintu gitangaje, Bibiliya iti simbuka ibintu byinshi. Bibiliya isivuga ngo batura mu butayu, uwo mwana akurira mu butayu, aba umunyamaboko, arahashakira, atura mu butayu, ahagirira umuryango. Amaze gushaka umunyegiputakazi, batura mu butayu, byumvikana ko ariho batuye. Aha, wahita wibaza ngo uyu mugabo ibintu harimo aravuga birerekeza hehe? Ariko ndagira ngo mbabwire yuko Imana imaze kubona ikibazo cya Hagari na Ishimayeli, ariko Ishimayeli ufitanye isano na Aburahamu ntabwo yakemuye ikibazo cy'amazi y'ako kanya, ahubwo yakemuye ikibazo rimwe na rizima. Yakemuye ikibazo igihereye mu mizi, ifukura amazi. Ndakotinga ibyo numvanye abandi, ntago ndabisoma, nta naho nabyize. Bajya bavuga ngo rirariba ngo niryo ryavuyemo peterole z'Abarabu, kuko Ishimayeli ni ukomokwaho cyane n'Abarabu. Ntago mbizi, ariko ndifashisha ibyo numvishije. Ariko Imana imubwiye ngo reba iriba, reba iriba. Ni nko kumubwira ati Hagari, kugira ngo utazongera kurira, utazongera gutaka, kuko uzatinda mu butayu bw'i Berishebu, uzahaba unaharenge uturi Parani, ntago uzongera kunsaba amazi, ahubwo ikibazo nyikemuye rimwe na rizima. Imana ikemura ikibazo igihereye mu mizi, ntimuhaye amazi y'umunsi, nta nubwo imuhaye amazi azabamaza mu rugendo, ahubwo ibahaye amazi y'iteka ryose. Mwakire neza ijambo ry'Imana, ndaza kuhagaruka. Nasomye ngo ndi Alpha nkaba na Omega, nshatse navuga ngo ndi itangiriro nkaba n'iherezo, niko Bibiliya ivuga. Mu yandi magambo, utanasomye n'ibindi bya hariya hepfo twongeyeho, bivuze ngo icyo Imana yatangije nta muntu ushobora kugihagarika, kandi n'icyo yarangije uko ariyo herezo nta muntu ushobora kongera kugisubukura. Bivuze ko Imana ihaye Ishimayeli riba mu butayu, nta muntu ushobora kuripfukirana, nta n'umuntu ushobora kurisiba, ahubwo Imana yarimuhaye burundu. Niba mugira ngo ndabeshya, Imana ibwira Yosuwa ngo niyambutse ubwoko bwa Isiraheli, yamubwiye amahanga menshi bazasanga mu gihugu bari bahawe, Abanyakanani, Abayebusi, Abaheti, Abahivi, yari amoko menshi. Imana iramubwira ngo nzagenda mbakuraho ruto ni ruto, gake gake. Mu yandi magambo, ikibazo cy'amahanga azaba bakikije ntabwo nzakimaraho iteka ryose. Impamvu ni ukugira ngo nimutana mukayobaho gatoya, azajya bamera nk'amahwa abahanda mu mbavu. Byumvikana ko hari igihe Imana ishobora gukemura ikibazo ikagikemura step by step, ariko ishobora no kugikemura murebe ukuntu ngana. Ishobora guhita ivuga ngo Claude agiye kureshya na mwarimu Shemu, none aha mukimbona mugahita mubona ndareshya na Shemu. Ntabwo nasubira inyuma, ni urugero ntanze rurivaga, ariko ni urugero mwumva. Murebe namwe duhagararira Shemu, iyo turavugana manimo ndareba gutya ati mware, ariko ashobora guhagarara Imana igahita bati Claude reshya na mwarimu Shemu, n'ingano igahita yima, Imana ikagikemura burundu. Uwiteka gukemurira ikibazo agihereye mu mizi, mu izina rya Yesu. Munyikirize ngo amena. Nanone haleluya. Ntababeshye, ni icyifuzo ndimo ndasengeramo, ndimo ndababwira ibingana n'ibindimo, ntabyo nateguye bidasanzwe, ahubwo ndimo ndabwira Imana ngo nk'uko wakemuriye Ishimayeli ikibazo cy'amazi burundu, iriba rikaboneka, nubwire Hagari ngo uzajya ujya kuvoma hariya, ahubwo ahantu yicaye. Kandi byumvikana kimaje gukemuka, ntabwo yagiye ahandi, ahubwo yaravuze ati natwe tuzatura ahangaha. Tuzatura. Ariko ikintu byari biturutseho nuko Ishimayeli yari afitanye DNA na Aburahamu. Muri Ishimayeli Imana yararebaga ikabonamo Aburahamu, ikavuga ati nubwo byanyuze mu nzira ntari naraturashije, ariko hari amaraso ya Aburahamu, hari ahantu dufite duhuriye. Abantu b'inshuti z'Imana, haleluya. Niba unikije utari n'inshuti yayo, uyu mugoroba ubeyo mu izina rya Yesu. Kandi mwagize ngo ubu ndakomeza ndenganga, ndasoje tugiye gusenga muri uyu mwanya. Ntabwo ari amagambo, ntabwo ari ibinyoma, ntabwo ndimo ndababwira ibintu by'ibinyoma. Kanjemo reka nkavuge ntacyo bitwaye. Hano ni iwacu, murabizi aba hano nararwaye. Hano mu muhogo ndwara biba ikibazo gikomeye. Beneda, iyo Imana yavuganaga nanjye ntabwo najyaga nsingira yuko ibyirimo irambwira bizaba byo. Impamvu
niyingi nigeze kwicara, madamu arahari, nigeze kwicara mu nteko y'abadokiteri 8 iyobowe n'umudokiteri bita Kayitesi Mukara, niwe wari ukuriye ishami rya INT muri CHK. Arambwira ngo apareye twakwambitse twakoze ibyari bishoboka byose, uzabana nayo ubuzima bwawe bwose. Noneho nabihuza nuko hano hari umumama mwibuka wakambaraga, aba hano si mumuzi, hari umumama wabaga hano wambaraga pareye, ndavuga ati nanjye mbaye nkuriya mama. Ariko umunsi mva mu bitaro hashize ukwezi kubura iminsi mike, twinjiye, ntago naciye mu gikari, naciye ku muryango munini, mpita nicara mu ntebe, ngira madamu nabo turi kumwe nawe ati mureke dushimire Imana ko ngarutse ntari mu isanduku, ngarutse nigenza. Nicaye aho ijwi ry'Imana rirambwira ngo ndirahiye nkomeje isezerano kuri wowe, nicyo nagambiriye nzagisohoza. Hari igihe Imana ikubwira ibintu, hari igihe ikubwira ibintu ikavuga ati vuga nyine kuko uri Imana, none se nagutwara iki nyine, none se ko n'ubundi bivuze ntabigizemo uruhare, vuga nzakugirira. Imana ihita imbwira ngo kuko ushidikanyije mu mutima, ikimenyetso nguhaye umwana w'umuhungu. Yewe gawe, kuba ndwaye sinavugaga, natashye ntavuga nca amarenga kugira ngo mpamagare nkakubita kuko byari bikiri ibisebe. Dahatarika Imana, ubanza bitabanzwa koko, ubu mpaye umwana w'umuhungu, wankijije ibindi ukabireka, kabo mfite bampagije. Ariko Imana we munyikirize ngo amen. Imana itanga ikimenyetso kugira ngo igaragaze. Rimwe yigeze kumbwira ndimo ndasengera ahantu, irambwira ngo Claude ube wongera unyizere, nzagusubiza umwuka nk'uwa mbere. Ntabwo nabyizeraga, nambaye apare y'imyaka 2 mumekera mu muhogo. Mana we, mwebwe murakorora bigaca, hanjye narakororaga bigaca hangaha. Rwari urugendo rutoroshye, nageze aho nkazajya mbwira Imana ngo warankijije, narabyakiriye, cyakora mbwira Imana ngo uzamfashe nongere mvuge, nzajye mvuga ntakozeho. Imana irabinkorera. Bagiye kunkuramo apare haciye nk'amezi 8, narayifunze, nuza apare narayifunze, noneho ntazajya nkoraho. Abanzi ibyo ndimo ndavuga barimo barabyumva. Najyaga kuvuga nkafungaho, nkarekura ngahumeka, nkafungaho, nkarekura ngahumeka. Bankuyemo apareye. Mu Rwanda bari barambwiye ngo twakoze ibishoboka byose. Abantu twiganye hano haruguru muri kaminuza, umuhungu umwe yari umugabo icyo gihe, agira igitekerezo, aravuga ngo mureke dukusanyirize Claude amafaranga ajye mu Buhinde barebe ko bamuvura. Ibyo ngibyo biranga kuko Imana yari ifite inzira izabinyuzamo. Namwe muzi umuntu wamvuye, navuwe n'umukecuru w'umwongerezakazi wagiye muri retirement, uri muri pansiyo, niyo wambaze, ambaga adasatuye, ambaga anyuze mu mazuru no mu kanwa. Ni igitangaza. Beneda, iby'Imana ivuga irabikora. Madamu yari yagiye gusenga ahantu mu bice bya Kagugu. Imana iramubwira ngo ugende ubwire umugaragu wanjye ngo nzanye abantu kubwe. Abantu haca amezi, haza abazungu ba specialist, barampamagara CHK. Nari imaze imyaka 2 baransezereye, nambaye apareye, barambwiye ngo ibyo twari dushoboye gukora twarabikoze. Ariko Imana yashimye ko yarambwiraga ngo nzakemura ikibazo cyawe ngihereye mu mizi. Hari abantu bamdeba bakavuga ati se cya kibazo kiracyagaruka. Ndagira ngo mbatangarize ku mugaragaro yuko Imana yakiranduranye n'imizi yose mu izina rya Yesu. Uyu mugoroba Uwiteka akemura ikibazo cyawe agihereye mu mizi. Mwikirize ngo amen. Imana iracyafite imbaraga. Iramubwira ngo ndi Alpha, icyo natangije nta wagisoza nabishatse, kandi icyo narangije mu yandi magambo nigukuriraho abarozi izavuga ngo mbakuyeho. Hari ahantu munyemere nkoresha imvugo ya Bibiliya, nayo yarabikoresheje. Iravuga ngo umuhanuzi yaramubwiye ngo genda ubabwire ngo nzamuheha. Uwo mvuga ni Rehobowamu. Ugenda umubwire ngo nzamuheha, nzabahe. Imana ishobora gukemura ikibazo ikoresheje iryo jambo ryo guheha, ikanahanagura ikibazo kigashiraho burundu, kuko ari Imana ishobora byose. Mushumba ngwino dusenge. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mu minsi yashize nigishije ku Kimihurura, nigisha iterano iminota 15. Imana imumugisha.